mbikora nka business like nka DJ Khaled n'abandi bantu batandukanye zizu n'abandi ninje costume designer wa City Made Codo iyo murebye ni ibintu ari kuvuga abaheruka kureba interview ya kuri ya GoTV barabibonye ntagere nje njenyine wabibonye ko Codo afite ikibazo kibungabana yavuze ko bamufatanye n'abantu banwe urumogi barushyize mu makeke ibyo bintu se bibaho ihwanye niyo mu nzoga baransanga marukoro we muntu rye nje narebye interview yawe n'umuvandimwe mbona ukeneye rehab bwo yaransubije ngo ikintu gikenewe w'impakanya ntuze Ubaye terekano njye mbasuse kandi mbayikaze kuri Kasuko Media TV and of course njye ndi wa muhungu wanyu DJ mubera umuhungu cyane murabona ko ndi kumwe n'umutumirwa hangaha rero bogari tuguhaye ikaze ndayakiriye uratangira utubwira amazina yawe amazina navuga gute se amazina y'ababyeyi n'indushimira imana Jean d'Amour Mafieri Mafieri naryo ni izina ry'ababyeyi ya ni izina ry'ababyeyi kiranga muntu Agura ibikwiranga muntu ahubwo nge ndiranga muntu yaryo. Ya birumvikana. Yeah. Hanyuma dushimira Imana Jean d'Amour aka Mafieri. Aka Mick. Mick. Niyo Mafieri aka Mick. Yeah. Mafieri. Nje nivuze nk'umunyamakuru ariko ibyo bibe byose nawe ushobora kuba wivuga ushobora kwivuga ku buryo abantu bahita bamenya batari kuyu muntu n'umunyamakuru uyu muntu n'umuhanzi umuntu n'umukomedie umuntu n'umukinnyi wa filime uyu muntu n'umukinnyi wa football akina basket se cyangwa arya abantu Okay reka nivuge n'umuhanzi ndamubona ngahinduka umutima ugatera wiruka n'ayandi mahirwe nsigaranye mubwire ko nta kigoheka Nturukunda gukunda hoya ntirumeze nk'urwa abandi hoya suburyarya yarahiraniye atinya kubibwira bose ntahora yifuza ko wamubera urumuri rw'umutima niyaca ku ruhande yakwereka itandukaniro rye nabo Jesse ngo umita Mafieri rero iyo ndirimbo yitwa yitwa mubwire mubwire iyo ndirimbo ni yawe ya ndirimbo ni yanjye mubwire twari tuzi mubwire ndi za medi mubwire ibintu nk'ibyo ngibyo none rero Mafieri nawe ugarutse utubwira ngo umubwire hanyuma Mafieri uri umuhanzi mu byumvikana uri umuhanzi uretse ko uri umuhanzi hari ikindi kintu ukora par y'ubuhanzi ya ni byinshi ninjye costume designer wa City Made season ebyiri zose 19-20 Ninjye uri kubambika. Bivuze ngo ucuruza n'imyenda? Ntabwo ncuruza imyenda ahubwo nyine njyewe ndi costume design. Njya ku maduka kuyifata nkabambika bivanye na role bafite muri script. Ninjye uhitamo imyenda bambara, ninjye ugena imyenda bambara bitewe na script uko imeze. Uretse ibyo ngibyo hari ibindi hari ibindi muri iki gihe ntabwo wakora ibintu bimwe ngo bigutunge ndu umuririmbyi mwiza nkaba umwanditsi mwiza nkaba umukinnyi wa filime mwiza nkaba CEO wa The Sky Entertainment urumva mfite nyine ibintu byinshi mfasha abahanzi bakizamuka nubwo nanjye ndi umuhanzi ariko mbikora as business ntabwo mbikora nk'umuhanzi uhozaho mbikora nka business like nka DJ Khaled n'abandi bantu batandukanye zizu n'abandi ni muri ubwo buryo rero mbafite nanjye abandi bantu ndi gufasha nubwo ndi umuhanzi abahanzi uri gufasha muri The Sky Entertainment n'abahese kugeza kuri ubu ngubu mfitemo abahanzi babiri mfitemo uwitwa Percent ni mushyashya deja kuwa kane nibikunda tuzasohora amashusho ya mbere y'indirimbo kuwa mbere duso tuyisohore yose audio na video nkagira undi muhanzi w'umunyarwanda uba muri Kenya witwa Tana Boy nawe ninjye uri kumufasha mu bintu bijyanye na promotion z'indirimbo ze hano mu Rwanda akaba afite indirimbo nziza cyane yitwa Maria indirimbo nziza pe sinavuga ngo n'umuhanzi nyine ushoboye nanjye nubwo ndi umuhanzi ngira abandi bahanzi nemera mba mvuga ngo uyu muhanzi arashoboye pe reka nanjye ngira ikintu umufashaho kuko urabizi kuri ubu ngubu ntago wazamuka udafite team nemeye rero kumushyira muri team yanjye ya The Sky Entertainment kugira ngo azamuke
Yeah. Yes, ubihuza gute kuba uri umuhanzi nawe navuga nawe uri umuhanzi ukizamuka ukaba ugiye kongera gufata akaboko abandi bahanzi bakizamuka muzazamuka na gute ushaka kuzamuka nabo bashaka kuzamuka ibyo bintu byombo zabihuza gute uzi managing nabo ba managing urumva bizacamo bite. Yeah, niyo mpamvu nakubwiye ngo ntago ubuhanzi bwanje kuririmba n'iki mbikora nka ntuze nk'akazi mbikora kugira ngo just for fun nishimishe ariko ibijyanye na management ibyo mbikora nk'akazi njya kuba umuhanzi suko navuga ngo ni ibintu nari ngiye nkurikiye wenda amafaranga nkurikiye abandi bantu oya ahubwo yari impano yanjye nshaka kumurika maze kubigeramo ndebe ibibazo bibamo ndeba uburyo bwo gushaka promotion uburyo bwo gukora audio uburyo bwo gukora video uburyo bwo mbese buri kintu cyose ndavuga ni secretary nge ufite impano gusa hari nabandi bafite impano nziza baririmba neza bandika neza kundusha bari hari ahepfo mu cyaro cyangwa se bari mu mujyi badafite uburyo bwo kuba bakora uwo muziki ndavuga ni nkanje none wagiriwe ubuntu bwo kumenya ibyo bintu uburyo bikorwa n'uburyo bimeze kubera iki ntafata akaboko wa wundi ndusha impano ni muri ubwo buryo rero mbihuza kuko wenda njya ndi coding indirimbo zanjye ngenyine ari producer oya ntabwo ndi umu producer ariko njya muri studio nka recording indirimbo zanjye ngenyine akenshi ubu ngubu nyine mu rwego rwo gufasha abo bahanzi indirimbo nyinshi nyine nanjye ndi kugenda mbahurizamo kugira ngo ndebe yuko byibuza hari urundi rwego nabo bazamukaho bakarenga urwanjye nabyo mba nifuza niyo mpamvu mba nkora music muri ubwo buryo. Yes, ibi ngibi byose biraza kunjyana kuri video imaze iminsi icicikana video yawe wawifashaka video na telefone karasakara urimo uravuga ati nyamuneka yago n'abandi banyamakuru ba showbiz muze mudufashe ati mutware codo katuni mu mujyane kwa muganga umusore afite ikibazo cyo mu mutwe murebe ukuntu nyamuneka mwamufasha nicyo kintu kibanze mwamufasha uyu musore tukamuremera tukamuvuza kuko afite uburwayi biriya bintu washakaga kugaragaza iki kuhe na codo katuni ibintu bihagaze bite ni iki kikwereka ko codo katuni arwaye biriya bintu wabitewe n'iki. Yeah, biriya bintu buriya nta kintu kiba kidafite impamvu mu gutangira ino kariyeri codo katuni ari mu bantu dusa nabo twahuye mbere sibyo tuba n'inshuti dukorana n'indirimbo ariko iyo ndirimbo bitewe n'amagambo navuze muri iriya video ntago indirimbo yabashije kugeraho nashakaga kubera ko icyambere yarabuze ngo dukore video indirimbo nta video mwayikora urumva indirimbo nta video ifite kugeza ubu kandi ni indirimbo nziza sibyo icya kabiri codo iyo murebye n'ibintu ari kuvuga abaheruka kureba interview ya kuri ya GoTV barabibonye ntago ari njye njyenyine wabibonye ko codo afite ikibazo cy'ihungabana afite ikibazo cy'ihungabana kinakomeye cyane kuko ntago ari kuri ya muzi dukurikije like na ntuze yagiye akora n'amakomedi yagiye akora mbere wabonaga nyine ari umuntu ufokasinze ku bintu akora ariko kugeza kuri ubu ngubu urabibona nyine nta focus nk'ubu yatwemereye indirimbo muri iki cyumweru iri heza ntago irasohoka kubera iki itarasohoka se indirimbo ariko izasohoka niyo ari muri iki cyumweru uyu munsi tukaba turi kuwa kabiri ibyo aribyo byose ubwo izasohoka icyumweru cyarashize yavuze last week none tugeze mu kindi cyumweru cy'ukwa cyenda wasanga yarasohotse ntago yasohotse kuko nari kuba narayibonye deje urumva ikibazo rero mvuga afite numvisha ibintu byinshi ngo ibiyobyabwenge iki nanaboneraho reka mbwira urubyiruko na codo musabe codo ihangane ureke ibiyobyabwenge bro nase urashaka kuvuga ko codo nakoresha ibiyobyabwenge sindi ngo bivuge byose nk'uko nawe yavuze ngo atavuga amabanga ngo ni ukuvuga ukuri kwinshi biragira bigira icyo byangiza ariko navuga ko hari bimwe mu biyobyabwenge kuko ntago waba udafata ibiyobyabwenge ngo bagufatane n'abanyabiyobyabwenge bakujyane gufunga ntago ibyo bintu bishoboka niba aka kanya baje hano bakavuga ngo tujyanye abanyamakuru bose na kameramani ntibamusiga kuko n'umwe mu bagize iryo tangazamakuru rya gasuku media sibyo rero ntabwo bagufatanya n'abantu banywa ibiyobyabwenge wo utabikoresha mwaba mwahuriye se mwagendanye mute uraza kudufasha birasa nkaho urimo urashaka nko guca amarenga birasa nkaho udashaka kwirura birasa nkaho udashaka kurasa ku ngingo
birasa nkaho hari ibintu uri kugenda uca ku ruhande ubikatira ubikatira twinjize nyirizina mu kibazo cyawe na codo utubwiye ibyo bintu by'ibyobyabwenge byo kumufatana ngo nabari kunywa ibyobyabwenge story ihagaze gute nagaruka kubica ku ruhande ariko niba umuntu umushatse akakubwira ngo ari muri gereza ababikubwiye naba mufite mu nshingano se aba mufite mu nshingano kuko nange ubwanje naramwihamagariye amezi agera muri atandatu angahe nsanga nimero itariho nyuma muhamagaye nyitabye arambira ngo avuye muri gereza ese wazize iki nazize ibiyo byabwenge gute se nti nagiye guhura n'abantu nsanga bari kunywa ibiyo byabwenge nange banjaniramo namuhabeje niba nabyo wanyweye arambira nti ngiye kubizi ninywera inzoga gusa kandi n'inzoga nabyo nazo ni ibiyo byabwenge iyo zibaye nyinshi z'ibiyo byabwenge inzoga nta muntu bazifungira biremeye kuzimu none se bajya kugufunga bigeze icyo gihe byamaze deja kuba iyo byabwenge yavuze ko bamufatanye n'abantu banywa urumogi barushyize mu makeke ibyo bintu se bibaho barushyize mu makeke bafashe keke ngo bakavangamo ngo ibyo byabwenge ngo iki ngo bagakora keke ibyo bintu se bibaho n'ese iyo keke tuvuge ko atayiriyeho yayiriyeho deja ubwo se nukuru umwe ajya nukuru urya none kandi yanavuze ko mu mubiri we iyo bamupimye bamusangamo ibiyobyabwenge bivuze ngo tayari urumogi ararunywa cyangwa ararukoresha sinzi uburyo abinywamo ni ukuvuga ngo nawe baramupimye bamusangamo yarabyivugiye ko afite ibiyobyabwenge mu maraso none se byaba byaciye ubu se n'inywa wenda dufata urugero sindi bwamamaze ikinyobwa runaka n'inywa ji urajya kumpima unsange marukoro muri jisi yabo marukoro ariko n'indyo intoryi nyinshi kuko intoryi ziba marukoro baransanga marukoro ariko ntibansanga amarukoro ihwanye n'iyo mu nzoga baransanga amarukoro yo mu ntoryi sibyo rero ikintu navuga ba muvandimwe rwose sindi bumuterane ngo mvuge ngo wenda ngo byararangiye ntitwakongera gukora nawe ya ngenda nabifite muri gahunda ko dusubukura proje tukazikora yewe niba nashaka ko dukora indi proje nshyashya turayikora irangire ariko tureke gucikiriza ibintu indirimbo yanyu yari imaze igihe kingana iki Mafieri indirimbo yacu deja imaze ha ubu umwaka ugiye gushira umwaka ugiye gushira naramubuze ngo dukore video none se ni gute ni ukuvuga ngo kuva mwakora audio kugeza n'iyi saha umwaka ugiye gushira ntago murongera no guhura ngo muganire codo ntago turongera guhura ngo tuganire no kuri phone mbwire nkwereke sms twandikiranye namubwiye bro nagize depression nanjye ndabizi sibyo itewe n'izindi mpamvu runaka zitandukanye nje narebye interview yawe n'umuvandimwe mbona ukeneye rehab bro yaransubije ngo ikintu gikenewe we mpakanya ntuze tuzavugana ntuje ubu sintuje sibyo nicyo yakubwiye urumva niko yansubije muri sms ati we mpakanya tuzavugana ntuje n'intuza tuzavugana ni ukuvuga ngo ntagatuje hari ikintu ari kubura muri we sibyo icyo kintu ari kubura rero njye nk'umuhanga narakirebye mana mbona ni depression kuko nanjye depression narayigize bro nagize depression mara ibyumweru bitatu nta muntu n'umwe tuvugana yaba mu gipangu yaba ku kazi yaba hehe nakwandikira sms nkanagusubiza ariko ku munwa nkaba ntavuga urumva rero ko depression afite itandukanye n'iyanjye afite depression yo kuvuga ibintu byose bavuga ibintu byose nta kimwe avuga tu akumva abantu baramutereranye nta muntu wigeze utererana na codo ahubwo nyine kubera ko yumva wenda ubuzima yari avuyemo baramufunze yego ndabyumva ya ushobora kuvayo wenda wumva utameze neza ariko biba byiza iyo ushatse umuganga akakuganiriza bro hari n'igihe ataba ari n'umuganga ushobora gushaka n'inshuti zikakuganiriza ukazibwira ibyawe bakakugira inama kugeza ukize simeze neza se hari depression mbona nase wa mugana uraza kudufasha Mafieri buriya depression zitera kwinshi kandi ziterwa n'ibintu bitandukanye wowe wagize depression y'igihe gitoya uri mu bantu bashobora kuba baragize depression y'igihe gito ibyumweru bitatu abandi bagira depression bakayimarana umwaka imyaka itanu icumi iki wowe depression yawe y'ibyumweru bitatu yari yatewe n'iki bro munsi hari umwe mu bafana bawe ushobora kuba wicara akavuga ati kumbe cyangwa se hakaba hari n'umuntu mwahuriye muri iyo kese muri ibyo byumweru bitatu utashoboraga kuvuga iki
wenda abantu bakibaza ikintu cyari cyarakubayeho bikabacanga ariko uyu munsi kuri Kasoko Media TV reka ufasha abantu bakure mu rujejo babwiye ati byari byange ndishye gutyo bro tsinzi nyine tu ari giye kuvuga kuri kose atari ngombwa tu hari giye batari ngombwa ariko byibuze gusa nyine depression nagize uwumve ngo man nayitewe no gukunda wayitewe no gukunda yeah nayitewe no gukundana man ubungubu nyine I hate love tsigenanga urukundo tu you don't believe in love nago man nago nkiri wa muntu nyine wizerera mu rukundo dusangiza ka experience twese ibintu hibyo turimo twese turabasore twese turakunda turakundwa tugira ibiki tugira experiences zitandukanye mu bintu by'inkundo bya kugendekiye gute wenda ushaka kuba uyu munsi hari undi muntu nawe uri mu kibazo nk'icyo wari urimo icyo gihe murumva ahubwo wowe wabashije no kuba intwari urabiri kavaringa mu gihe cy'ibyumweru bitatu uraza no kudusangiza ibanga wakoresheje kugira ngo ubashe kuri kavaringa ibyo bintu mu gihe cy'ibyumweru bitatu man nkubwire sibyo kintu cyabayeho man umuntu twese turakunda sibyo stile n'ubu ngubu ndakunda tu mfite n'umuntu nkunda ariko depression nagize nakundanaga n'umuntu urumva agira gutya arancika bitewe n'impamvu ntari bwifuze nyine kuvuga kuko hari respect nk'umuntu uwo muntu sibyo wenda abantu baze kumbabarira n'abakunzi banjye sindi bubabwira ibintu byose ariko nakundanaga n'umuntu aransiga sibyo none anansiga ndi mu bibazo bibi bro sibyo ariko ibyo bibazo bibi ntago byari bibi kuruta ibyo nge nawe twanyuranyemo ibyo twanyuranyemo nibyo byari bibi kurushaho ngeze muri cyagiye cyo kuba nasarura bya byiza twabibye mana bari bwansiga sibyo anansiga ku bintu bidashinga sibyo byo bintu mana byarandiye ntekereza kuntu sene yose yagenze kuko nta nubwo twanashwanye wenda twahuye ngo tuganire tugire ute wenda binanirane bro dushwana kuri SMS anyandikire SMS ngewe njya kumureba ku kazi kiwabo manambaye umupira kamambiri nikabutura njya ku kazi kana akora ndamwinginga ndamubwiganireka ibintu dufate time tubiganire sibyo man ntiyanyumva nyine tu natekereza ukuntu ibintu bikomeye ari byo tutapfuye cyangwa se bitatumye dutandukana nagira nyina gahinda ka kandi karenze karenze ariko ndagenda hahandi nafashe iminsi ibiri man bro mu gitondo mbyuka najya no kwambara cyangwa ngo nge muri dusha byonyine bikanga bro najya mu buriri navuga ni se gutu umuntu w'umusore bimunaniye kwihangana man amarira gahitaza man bro ndu mujyanama mwiza mu bintu by'urukundo urumva ndi umujyanama mwiza n'abantu bandeba barabizi inshuti zanjye sibyo natekereza ukuntu njyewe nirirwa ngira inama abandi natekereza kapo zonyine zihari nakoze njyewe ubwanjye zimeranye neza natekereza ko njye binaniye urumva marira kaza nkarira nkavuga ni ibi bintu ntago bishoboka ntago ari njye biri kubaho urumva man ngeraho ndavuga ngo ngiye gusiba indirimbo zose z'urukundo kuri YouTube yanjye urumva nakoze Jaho ndavuga ni ngiye guca makayi nanditsemo izo ndirimbo ntabwo urukundo rubaho urumva ariko mu kwihangana nkakomeza nkihangana tu inshuti zanjye zikamamagara zikambaza why udaheruka gupostinga girlfriend wawe why ibyo byose nirinda kugira uwo mbwiza ukuri sibye inshuti nkeya ariko uko umuntu amumbaza byose bigata biba bishyashya nkavugana ntabwo ari ibyo biri kubaho sibyo kugeza n'aya masasi ndabyumva nyine kari njye byabayo ariko ndi wa muntu udacika intege ndabizi ko end time imana yabishatse ikamugaragariza ukuri sibyo
nje ntago mfite ukuntu namugaragariza ukuri bitewe nibyo twapfuye ntari buvuge kuko hari amabanga ubugomba kubikira nakwita famiye kuko twari famiye nje nabihamya ko twari famiye kuko hari ukuntu umuntu mukundana mukageraho bitewe n'uburyo musharinga life style yanyu abantu bakabona ko muri famiye sibyo mwae depression ndagenda ndayirwara ibyumweru bitatu na muntu numwe mvugana nawe igipangu baragenda bagira ngo naranapfuye urumva bro umeruka mfite ibiro birenga 190 yeah I know uheruka sigaranye 67 ariko ni byiza by the bon ntaga ari byiza ko wagize deception ariko taye kugabanya ibiro byo ni byiza yeah kugabanya ibiro ni sawa sibyo ariko hari uburyo utakaza ibiro nawe ubwawe bikakurenga urumva Man nararyaga nani kibazo mfite kuko ngiye man ndo umuntu nyine iyo mbabaye cyangwa nkarakara ndirira tu niyo hobby yanjye kuko buri wiri guheke njya nago man utekereza ibintu byinshi nago utekereza ibintu byinshi ngiye iyo mbabaye ndarya nkagira uti ariko ibiro byikanga kuzamuka ubwo kugira ngo bizamuka ubwo bikagabanuka sibyo rero ikintu cyamfashije cyambere ni ukubanza kwanza nkakira ko ibyo bintu byambayeho sibyo narabanje ndavugana okay ese za nshuti zanjye za kapoza nagiye nkora sibyo za nshuti ngira inama kubera ikibo iyo byanze mbabwira nti ibi bintu ni mubiveho bitewe n'impamvu ABCD ngiye kubera iki nakomeza kwibabaza nanjye byanze reka ntuze ndatuza negera n'inshuti zanjye ngiye ngira inshuti z'abantu bakuru cyane nyi abenshi n'abantu bakuru ntabwo ngiye nkunda nyine urungano kuko urungano akenshi tuba dufite ikigare kidafite ahantu gishingiye edani mu nzoga edani hehe iki icyo kigare ntabwo nkigira ntegera nk'umuntu mukuru nkamubwira mfite iki kibazo ese nagicamo gute kambwira ati rero wowe tuza gutya na gutya na gutya nkabyumva ibyo ngibyo nkabyakira nkagenda ariko kubera ko mba njyenyine avuga se ndabivamo gute sibyo hari nabavandimwe barabizi nagiye mpamagara nkababwani iri joro mfite ubwoba bwinshi muri ngewe sibyo mfite ubwoba bwinshi muri ngewe sinzi ko ndibunaramuke wamfasha ukaza ukarara hano bro uribaza kubwira umuntu ngo ngwino urare hano kubera ko wumva udatekanye akaza nta kindi twakoraga nuko biganira nkamubwira uko byagenze nkahera kuri etape byagenze gutya iki giki ni iki tariki ni byagenze gutya iki cyari gikomeye nge nawe tukinyuranamo waya kakaje kakabirangiza sibyo ikintu cyambere iyo ufite ikintu kikubabaje kugira ngo kire depression vuba uve mu bintu wongera ukore ugomba kumva ko kwanza uri umwami sibyo nimvuga umwami bumve ko uri uwo bwawe n'ingufu zawe ugomba kwitegeka sibyo narabanje numva ko ndi umwami umwami arica agakiza urumva niko kera bavugaga sinzi niba nuko n'ubu ngubu ariko bikemeze ndavuga ngo okay Mike Mafieri ni utanga urukundo sibyo niba byanze hariya ahandi bizakunda nkata numva ko ngiye ndenze urukundo ngiye ndenze urukundo nta nubwo urukundo rundenze kuko ninjye urutanga okay nkata mvuga ati tayari niba ndenze urukundo rero nzarutanga n'ahandi mu gihe hari abizaba byanze sibyo ni nubwo buryo depression yanjye itatinze yego n'ubu ngubu wenda kubiganiraho bijya bingora sibyo yeah boss nakubeshya bro man bivugira imbere ya kamera man ndamukunda biri feri uramukunda cyane urumva bidashobora guteza ikibazo batubwiye ko ufite undi muntu mukunda n'ubu ngubu uracyari kuvuga ko ugikunda ex wawe ntabwo bishobora guteza umuntu utari mwiza hagati ya kapo yawe uyu munsi hari ukuntu nakubwiye ngo mfite umuntu nkunda ariko sinagusobanura iyo wariwe sibyo ubwo uraza kumva niba ashobora kuba ari we sibyo n'ubundi niwe ugikunda still man still arabizi ndamukunda man nanabimwandikira nanabimwandikira uracyavugana kugeza n'ubu kugeza ubu ngubu ntabwo turi kuvugana ni nacyo kintu cyonyine kimbabaza kuba atarampa time nubwo ngiye yampa time akambwira ati reka duhure tuganire noneho birangire burundu namubwirane naribi duhure nge nawe dusheke ingano ibiganza bro tugasuhuzanya nge nawe nkamubwira ati se ibi bintu koko uri serieza tubikore man nakubaha icyifuzo cye sibyo
ariko buryo uragashwane n'umuntu ariko mushwane muhure mu biganire abuze gushwana n'umuntu ntimuye mwana ahura ngo muganire biraryana nico kintu cyonyine kiryana buri umuntu mwagahura akaguha makuru akakubwira ati dore ikintu twapfuye dore impamvu dore niyingiye niyiniye sibyo bikarangira burundu bikava mu nzira ibyo ntari bi ari kuzi kuba umuntu mutahuye byibuza ngo muganire mana biraryana bibaza kutari n'umuntu tu wiburira n'agaciro nawe ubwawe rero iyo byagenze gutyo niho bipfa utawumva nyine nacyo ari cyo ugatangira kumva ari naho bamwe ntibarya abandi bakajya kunywa ibiyobyabwenge abandi bakagerageza kwiyahura mujya mubibona mana abantu biyahura bitewe n'impamvu zitandukanye kuko bamaze kwitesha agaciro rero so nge ndacyafite agaciro ndacyafite n'urukundo mana n'umukobwa uzankunda azabimbwire nge nzamwakira bro nzamwakira none se nibiba byarangiye none se nzakomeza ndi single wapi ngomba gushaka girlfriend nibiba ngombwa icyo gihe nibiba ngombwa nyine bishobora kuba uyu mwaka bishobora no kuba nona nta wabimenya nshobora kugera ku muhanda nkabona umukobwa mwiza akambwira ati nagukunze mbwira nge nta mukobwa nzabwira ngo nakunze ubu ngubu nta mukobwa wabwira ko wamukunze wapi ubwo naba nagukunze ndakubwira ngo nakwishimiye urumva ubu mani nsigaye nishimira abakobwa ntabwo nyikunda tu nakwishimira gusa ibintu byo gukunda wapi kurakunda ukababara mani ariko niyo udakunze urababara niyo udakunze urababara ariko buriya mani bibi birarutana birumvikana kandi kuko urabona ko umukobwa yarakubabaje rwose oya ntabwo ari ukuvuga ngo umukobwa yarambabaje maybe ko nanjye wenda namubabaje sibyo buriya nawe ahari yakubwira byinshi wenda nanjye naramubabaje na nabi kurushaho wenda njye ndivugira kuko ntazi wenda behind icyo yahishe sibyo ushobora gusanga ari ngira mubabaje cyane ariko man ikibabaje kurushaho nuko natayo muri ama bebe matayo mu basi bira umbwira ati ibi bintu wapi sibyo Mafieri uyu munsi muramutse muhuye n'iki kintu wamubwira man sinakubeshya bro ikintu cya mbere nabanza nkamubwira ati I love you still I love you sibyo cya kabiri namubwira ni urakoze kuba wemeye ko duhura sibyo icya gatatu namubwira ati fata time y'iminota ibiri wibuke kuva ku ntangiriro kugera tariki ya none aha duhuye nubona amakosa ariyo menshi yabaye nagukoreye kuruta ibyiza nagukoreye umwanzuro uri bufate ndi bubahe ni nayo magambo namubwira ntabwo nakongera kuvuga atarabona umwanzuro ubwo yambwira ngo ntabwo twakomezanya nibwo nabona ibyo kumubwira yambwira ngo turakomezanya nibwo nabona icyo kumubwira ariko ayo niyo magambo atatu y'ingenzi namubwira nti ndagukunda sibyo ndacyagukunda rya kabiri nkamubwira wakoze kuza kubonana nanjye sibyo irya gatatu nkamubwira nifata umunota cyangwa iminota itatu wibuke kuva ku ntangiriro dukundana kugeza amagingo duhuye ibyiza n'ibibi twanyuzemo nusanga ibibi bimira ibyiza byose ufata umwanzuro nuko namubwira ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye nuko namubwira yes Mafieri uyu mukobwa mwari mumaze igihe kingana iki mukundana bro ni kirekire kuko mbere y'uko tunafata umwanzuro wo gukundana twari dusanzwe turi inshuti ariko zitari z'igihe kirekire kuva namenyana nawe kugeza aya magingo hashize imyaka igera muri itanu urumva dukundanye twari tumaze kwizihiza mana twari tumaze gufata imyaka ibiri tumaranye dukundana sibyo nta n'igihe kirekire cyari gishize ni nk'amezi nk'atatu dufeshe mana inshuti zanjye baramuzi turaziranye urumva n'ubu ngubu mana ahari abimenye ko inshuti zanjye zikumbuye nyine kubona byibuza nanamupostinze sibyo niba atari ibanga uheruka kumupostinga kuri stati yawe hashize igihe kingana iki mana uyu munsi turi tariki zingahe
Umunsi turi tariki mirongo itatu n'imwe. Bivuze ngo amezi abiri n'iminsi igera mu munani irashize na mu postings. Urumva. Amezi abiri n'iminsi umunani irashize. Wow. Komeza wihangane kandi ubwo nawe n'ibyari byose aho ari araza kubona iki kiganiro kuri Kasuku Media TV eba nawe yaca hasi muri section comment yagira gutya akavuga ati reka nange ari umuhanzi umwe waririmbye buri hasi nzi uyu mutipe bamwitande niyo boss ko waririmbye ngo ntago ndivuze kwibuka neza uraza kumfasha n'ubyibuka ahantu abavuga ngo impano y'imbabazi biki ibintu nk'ibyo uyu ndirimbo urayizi ya ndayizi ariko nago ndi kwibuka amagambo yayo gusa nyine hari nindi wenda yafasha man ari ne sano yararirimbye ngejo hahora rejo ngukunda bimubwire none bro niba ananyanga abimbwire nyine areke kubimbwira just kuri sms sibyo fate time duhura ambwira ati narakwanze sibyo sabe hagaciro hagaciro igihe cyose mwamwe hagaciro man nago kuvuga ngo utandukanye n'umuntu nago bivuze ngo muwa banze sebyo nese ubuse ari aba X bakinyandikira barahari banambwira ati bimeze bite sebyo ambwira ni meze neza sebyo baba nitaye wenda no kuri life yange bitewe n'uburyo bazi twabanyemo sebyo kandi nabo ntabwo twagiye dutandukana nabi hari nabo twatandukanye nabo ariko tucyandikirana bitewe nuko aragenda akicara akavuga ati se niba iki kintu twagipfuye ubundi birakuraho ko twamenyanye sebyo hari gihe rero umuntu yigira nkaho wenda mutamenyanye sibyo kandi bira nibyo bibito nago gukereye urwango mwisimane ni bibito niba wanga n'umuntu bimubwire none ahangaha anabimenye sibyo ureke kubaho nk'umuntu utarigeze ubana nawe sibyo jewe niteguye guhura nawe man nkamubwiza ukuri kwanjye kose nawe akambwiza ukuri kwe kose nkakumva ariko mafia twemerere wenda watubwiye ko utari buze gushyira hanze amabanga y'urugo sibyo ariko byibuze twemerere utubwiye ati ngiyewe mu bakobwa bose nakundanye nawe byibuze hari ikintu kimwe cy'ingenzi uvuga ati ebantu uyu mukobwa iki ngiki nicyo kintu cyamfashe kabisa ku buryo mvuga ngo umuntu tugomba gukundana ntagomba kuba kubura iki kintu kariti yingiye man karite ya mbere umuntu tugomba gukundana agomba kuba afite agomba kuba aseka neza bro njye nenda guseka tu mora nanaseka ariko iyo mbonye umukobwa useka neza sunile ukavuga ati ewana uyu muntu ndavuga ni ewana nubwo waba nubwo se waba umeze ute nushaka ubutarize nushaka ubutari mwiza ahandi ariko uhora wisekera tu ndabikunda uravuze ngo mahuja yasekaga neza mwamukundi none se ese nibeshye imana aseka neza niba aracyaseka neza kuko naharaje imana aseka neza tu icyo iyo niyo karite ya mbere nyine njye ngenderaho tu azi mafieri tu ariko nyine afite n'ibindi bintu byinshi byiza kuri we byinshi byinshi pe ariko nyine ntago ibyo muri ibyo byinshi ntago haburamo ibyivangamo wenda bitari byiza hivanzemo ibintu byo kuba bitari byiza byo kuba atakumva time ngaze afate time aza ndebe sibyo tuganire turangize ibibazo bihari tureke no kuba abanzi kugeza kuri ubu ngubu yabifashe nkaho turi abanzi yabigize intambara ngayo nguko rero ngibyo ibya mafieri mafieri tugana ku musozo ijambo rya nyuma wabwira turaza kuguha umwanya ugire icyo ubwira sheri wawe mu ex wawe ugire ni inama utanga ku bahanzi nanone bakizamuka dusoza ka ibintu bya ex tubishyire ku ruhande so ikintu namubwira bebe ahantu uri hose umenye ko nkeneye time yo guhura nawe njyewe nawe amaso ku yandi wazana aba judge 300 wazana 100 ngayo nge nzaza ndumwe kandi nzaza nje kugukonvenka wanyanga utanyanga ariko ibibazo byo kuba abanzi tubikure mu nzira ushobora kutakomezanya nanjye mu rukundo ariko byibuza ikitwa intambara hagati yanjye nawe kikavamo ntabwo nishifuza intambara urashaka ibiganiro by'amahoro ndashaka ibiganiro by'amahoro tu kuko nibyo bizaba amahoro mu mutima wanjye bro ntabwo wabibonye neza man mfite ikibazo cyo gususumira intoki kuva twatandukana
rumba kuva mwatandukana kuza no cyo cyatandukana mara fite nibindi bibazo bitandukanye subyo ariko bitari ngombwa ko ndi buvugira imbere ya kamera subyo ariko gufata bike nabyo ni ikibazo kubera ko numva ko ari cyo nishinja tugomba kuganira subyo uvuga ngo uyu mirongo ntukiyandika uyibika mu mutwe gusa uyibika mu mutwe mana cyangwa nka recordinga kuri phone so cyo kivuyeho kandi ivugire ku bahanze abahanzi bakizamuka inama ya mbere nabagira bakora ibintu babikunze niba uje mu muziki wiza hitamo uze mu muziki nkuje kwishimisha cyangwa uze mu muziki nk'umuntu uje gukora business niba rero winjiye as business kamvuge kuri business kuko nanjye niyo ndimo ngongo shaka team ku managing subyo wegere kasuku wegere bande bagufashe cyangwa se unawe bwa ufata team yo muri famiye yawe ubwira ati dore inkora ibi bintu ngira gutya mu mfashe nzamuke subyo kuko iyo uze mu muziki nka business udafite team nta kintu wabona nta na kimwe ntiwabona video nziza ntiwabona audio nziza ntiwabona iki niwe n'umufana ntago wanabona n'umufana mwiza uretse kubona abafana b'imbobo barahari utabwira umufana ngo umubwire ati ngiye mfite uno munsi live saa munani kuri Instagram ngabe yanagura megazija naze gukurikira ikintu uvuze abafana rero ntago tubashaka turashaka abafana ubwira ngo mfite iki gikorwa akacyitabira akagushyigikira kandi kugushyigikira nuko ugomba kuba ufite team sibyo fite the sky entertainment nta bushobozi bwinshi mfite ariko ndafasha abahanzi kandi nanjye ndi umuhanzi shaka team man mutange nakazi wijya kubwira ngo cameraman ugifateka urifatira kamera gute suri umuhanzi abahanzi barashaka kwigira ingona barashaka kwikira ingona ni gute se ushaka kuba umukinnyi wa filme urumva uri acteur principal muri filme ngo yawe yitwa ngo ni yawe usange warayanditse usange ni nawe wambitse abakinnyi usange ni wowe actor principal usange ni wowe editor usange ni wowe cameraman iyo mirimo yose urayikora sinema ugiye guha abanyarwanda ni iyi bwo mureke gufata ibintu nk'aho ari imikino mufata ibintu nk'akazi niba uri indirimbo ukoze yijyane kwa producer ikore urumva uhamagara umuntu ku backing niba utanabishoboye azayi backing umwishyure kuko ni business urimo uhamagare director aze mwicare mwandike script niba ushaka kumuha igitekerezo nawe ukimuhe ureke kujya hariya ngo wihimbire ibintu bidashinga sibyo ureke gukina jya muri business wigiyemo niba ari ukwambara kuri video wijya gupapira ushaka imyenda idashinga shaka imyenda mizima amabotike arahari nurangiza urebe kudakora umuziki ukarengana na Bruce Melody n'abandi sibyo ikibyica nuko tugenda tugakora muzike nk'abantu bari aho ngaho nk'aho atari umwuga ni umwuga wanagukiza ariko nujya kubikora gutyo nta nubwo uzakira nta nubwo uzatera imbere sibyo hanyuma ikindi kintu nyine mwite ku myandikire wikwishinga ngo wenda ngo Bruce Melody yasohoye wenda ikinyafu ngo yasohoye ngo ibiki nawe ujye kwandika ibyo ngibyo mana andika ku rukundo rurahari mana urukundo rw'isi yose rurahari wandike ku iterambere ry'igihugu ureke kwandika ngo nuko wumvishe wenda ngo runaka ngo yasohoye ngo ngiyi ni wapi wikompeta nawe kuko ntimunga ntuzi icyo yaje ashaka wenda yaje ashaka kujya nyina gushimisha muri urwo rwego nawe rero ushimisha abantu bawe sibyo ureke kujya gukina nge nazanye sisiteme ya cowboy mu Rwanda abantu barapinga sibyo ariko narayizanye kuko narinzi impamvu nyizanye ubu ngubu niba nshobora kuba muri Kigali mvuga ngo turaba cowboy wenda 10 nkagira ubavuga asanga yo team cowboy irahari bakanyiyambaza super twin murabaze sibyo niba bashobora kwifata bakambaza ati Mike tugiye gusohora indirimbo banzu yumve nuko nta buhanga mbarusha ahubwo nuko bangiriye icyizere nk'umuntu uri muri team muri crew yabo sibyo begera abantu niba ugiye no gusohora igihangano banze ucyumvisha n'uwo mwegeranya kubwira ati indirimbo ndayumva gutya kandi namwe bafana mutubera abana beza wimbeshye umakomantera umbwira ngo wasohoye indirimbo nziza ngo bimeze gute yinenga umbwira amafuti yose arimo ku buryo next njye nzagukubita indirimbo kambwira ati bro iyi ndirimbo ni umuti inkoza ahantu ne kwandika ibintu biri aho ngaho sibyo Yes, Mafieri urakoze cyane rero wakoze kwitabira ubutumire bwacu ngira ngo n'ubutani tugutumira uzatwita banika suko Media TV mwarimo komeje gukurikirana hanjye na DJ Mubera wageza ikiganiro Stay in touch. Yeah, mwakoze namwe.